yenda bona urubyiruko mwaje kwamagana president Kagame muri benshi president Kagame nka urumwana ese ufite imyaka ingana ufite 23 ndafite kugira 24 ukaba uri hano mu biri gisi buri impunzi cyangwa uri kumwe n'ababyeyi ndi impunzi waje wenyine uyu naje ngenye none waje kwamagana president Kagame se uramuhora iki ya naje kwamagana president Kagame nazanya gahinda kenshi sukumwamagana gusa kubera ko rubanda bamwamagana ndamwamagana bitewe n'agahinda mfite k'abanyarwanda yica marasanwa buri munsi s'abanyarwanda bose muri rusange ahubwo harimo n'abo mu muryango wanjye n'abo mu muryango wabuze yes bande yanyiciye umubyeyi papa cyangwa mama papa yitwa Sebare umuyi n'umutahozariye cyahozari ruhengeri yakwiciye papa wibibi abandi ah hari n'umonkere yishe ubwo yabicaga kimeze ah en fait hari muri 1998 baje bamukura mu rugo fara ubwo ntiyongera kugaruka none ubu ngubu Kagame yavuze ati uwo mwana mumunzanire wamubwira icyo namubwira namubwira Kagame please rekeraho kunywa amaraso y'abanyarwanda kuva kera uyanywa kugeza na n'ubu uyanywa vaho reka kuguma unywa amaraso y'abanyarwanda nta kintu amaze ku butegetsi ufite usibye kwica abanyarwanda akabamarira mu magereza kandi bakabura ibirengero nta kintu urimo arakora ku butegetsi yes nakoze